ibangari komeye kugendana n'Imana iryo ngiryo nibangari komeye mukabane kwishimira mukagendane kwishimira mukavugane kwishimira iryo ngiryo nibangari komeye mukabane kwishimira mukagendane kwishimira mukavugane kwishimira iryo ngiryo nibangari komeye. N'Imana iryo ngiryo nibanga rikomeye kugendana n'Imana iryo ngiryo nibanga rikomeye mukabane kwishimira mukagendane kwishimira mukavugane kwishimira iryo ngiryo nibanga rikomeye mukabane kwishimira mukagendane kwishimira mukavugane kwishimira iryo ngiryo nibanga rikomeye. Yesu ati nibe twagumanye mubyo twageragejwemo nibe twagumanye umubiri warabariye ariko ni mwambaho nimwe mwambaye ubusa ariko ni mwambaho namwe mubikiwe ikamba ry'ubugingo itangirika ibyo Imana yasezeranije abayikunda. Yobu ati sinava kumana na uyu mubiri wanjye wo wabora zabona Imana kandi n'amaso yanjye azayirebera ntabwo arayundi na uyu mubiri wanjye wo wabora zabona Imana kandi n'amaso yanjye azayirebera ntabwo arayundi. Yobu ati sinava kumana Yobu ati sinava kumana na uyu mubiri wanjye wo wabora zabona Imana kandi n'amaso yanjye azayirebera ntabwo arayundi na uyu mubiri wanjye wo wabora zabona Imana kandi n'amaso yanjye azayirebera ntabwo arayundi. Yesu ati nimwe twagumanye mubyo twageragejwemo nimwe twagumanye umubiri warabariye ariko ni mwambaho nimwe mwambaye ubusa ariko ni mwambaho namwe mubikiwe ikamba ry'ubugingo itangirika ibyo Imana yasezeranije abayikunda ibiye n'ibiye. Yesu ati twagumanye mubyo twageragejwe